cyizariyo esteti niyo yonyine ifite uburyo bwiza cyane yakurangira ahantu hakuri inzu nziza wigurira ikwiranye n'agaciro k'amafaranga yawe, amazu atandukanye wayabona, ibibanza byiza cyane, amafamu atandukanye, ahantu heza ho gusohokera wahigurira ku mafaranga yawe unyuze kuri cyizariyo esteti. Cyizariyo Esteti niyo yonyine ishobora kukurangira uburyo wakwibonera imodoka. Niba ushaka kugura imodoka wayibona, ndetse ushobora no kubona moto. Ibikoresho bitandukanye wabibona hano kuri Cyizariyo Esteti, intebe nziza zo mu nzu n'ibindi bikoresho byiza byo mu nzu, amafrigo n'ibindi bitandukanye biba mu ngo z'abantu. Ikindi kandi twabazaniye serivisi nziza yo kwamamaza ibicuruzwa byawe, ibikorwa byawe bitandukanye. Nyura kuri Cyizariyo Esteti, umufatanyabikorwa wizewe, tukwamamarize ku giciro gito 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 utasanga ahandi. Nziza yinyarura mu gatenga ahabona hari inyuma mu gikari hayo inzu z'amatafari reba hateye uzamuka kugera kuri iriya nkingi ya ruguru umuhanda ntuye umuryango ukururirwamo banatwara n'ibishingwe ubure dore ni uwa mbere kabiri gatatu uyu ni wo nyiri w'igitaramo ugakata mu gikari aya ni amatuwarete ari mu iki gikari kiriya inzu nini indi shambureti iba mu mupangayi urabona ko ari hagari dore niyo ni tuwarete ya nyiri inzu dore turagiye iyi ni rubine kandi porotayi ahangaha tuhatera kuvuga ngo umuryango uvaho uturuka ku iyo nkingi inzu ni iriya ifite amashamburete ane mu imbere urabona iyi ni iy'ubucuruzi ngaho birenge hari iy'umuhanda karitsiye ni iyi karitsiye igipangu rero cy'iyo nzu igipangu cy'iyo nzu ni iki aha ni muri parikingi urabona ko ifite parikingi nini dore rero iyo ugeze hano uyu ni undi uba ku irembo uhita winjira mu gaporotayi kawe ukaba wageze noneho muri ya nzu bakwereka bakubwiraga inzu ni iya rero
undi sala cyumba arano muga akorokoro cyumba n'ikindi cyumba akazi k'umukozi ni ka kazi k'umukozi nakubwiraga niko kano igikoni nicyo dushe na tuwarete aha akaba ari mu gikari Kizariyo Estete
ku bufatanye na Inyumba Afya. Aho ni ho honyine mu Rwanda, muri Afrika y'Iburasirazuba, Afrika yose no ku isi yose, ni uzasanga imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa, ibibanza amazu, n'ibindi bijyanye nabyo, ndetse n'amamodoka, amamoto. Didira TV Show bakwigisha ikoranabuhanga ryose ryanye na telefone, ama password, ama computer, ndetse bakakwigisha ibyerekeranye na internet, n'ubundi buryo bwose wakorana n'ama application agenda yaduka, ibyo byose ni kuri Didira TV Show. Ibyiza byinshi biriho nibizaza ni kuri Kiza Real Estate.